dutere yamike ndi bomore ibibazo zose ufite yaravuze ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe urirushaho gukomera aravuga ngo muzaba mugize neza nimugitaho Imana ishimwe aravuga ngo ijambo ry'Imana ngo nitabaza ni umucyo uzumurika ukamurika mu ijoro ukageza mu rukerera ukageza ngoho inyenyeri yo mu ruturuturu izobandurira mu mitima yawe inyenyeri yo mu ruturuturu nusohoka mu rukerera uzoyibona n'inyenyeri zikunda kwaka ari yonyine ikagenda yonyine niko Petero yagereranyije ijambo ry'Imana ntabwo iyo umuntu agize umugisha wo kumva ijambo ry'Imana ni umugisha ukomeye muri ubu buzima n'ubundi busanzwe izina ry'Imana rihabwe icyubahiro avuga amagambo meza aravuga ngo bavandimwe kwitoza kuza umubiri ubigira umumaro muri bike ariko kwitoza kuza umwuka bifite umumaro muri iki gihe n'ikindi kizaza Enola Mungu Tamu Nitamu Tamu Kulisikia Nitamu Kulielewa Nitamu Enola Mungu Tamu Kwa Baba Nitamu Kwa Mama Nitamu Enola Mungu Tamu ijambo rivuga ngo twirinde umusemburo w'abafarisayo wa kera aho ariho mutegereza gusa nasomye bibiliya irambwira ngo hariho imisemburo mu buryo bwinshi ariko ndavuga itatu Pawulo intumwa yaje nyuma y'izindi umwana w'icyenda nk'uko abivuga yakunze gutanga impuguro cyangwa impanuro ku itorero ry'i Korinto arababwira ngo bavandimwe mwirinde umusemburo wa Herode mwirinde n'umusemburo w'abafarisayo mwirinde n'umusemburo w'abasadukayo arababwira ngo umusemburo umwe gusa mbabwira mugomba kwizera kandi mukawugenderaho
ni pasaka ya cyatambwe ari we Yesu Kristo. Amen. Zina y'Imana singi. Amen. Zina y'Imana singi. Kuko iyi misemburo yose. Yari misemburo y'abantu. Kandi yari misemburo itemewe. Musemburo wa Rode. Wari musemburo w'inyigisho inyigisho zidahwanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Umusemburo w'abafarisayo bibiri irambwira ngo hari abantu b'abanyabwenge bazi kwicara bagategura ibintu bagakombeka abantu abantu bakemera ibyo abafarisayo bavuze ariko atari ukuri ngo ari uburyarya. Mutegere amakuru ari hano. Umusemburo w'abafarisayo wari umusemburo ukomeye cyane. Abafarisayo bari barize ibigirwamategeko barabajirisite bazi ibintu bagakombeka abantu bakababwira abantu bakemera ariko ngo ari indyarya. Niba hari ikintu kigoye mu isi kandi gikomeye kinagoye itorero kikagora n'isi ni uburyarya. Nimutegere indyarya indyarya ntizoja mu ijuru. Indyarya ni mbi kandi umusemburo mbabwira ngo uragereranywa na Satani kuko yanditse aravuga ngo mwirinde umusemburo wa kera kuko ngo ukuntu agasemburo gatoya gashobora gutubura irobe. Bivuga ngo umusemburo wose narimo mbitekereza nkavuga ngo umusemburo ni gatubuzi ni ukuntu batubura ikintu. Buriya muza mubona abantu bakunze guteka amandazi baza bagenda bakayahondera ahantu bamara bagateramo akantu bazabita umusemburo. No, umusemburo ugatuma irindazi ribyimba mwaribona inyuma mukagira ngo ni ikintu giteguye neza naho ni umwuka gusa. Ni umwuka gusa ni uko harimo umusemburo ariko ikintu kikitwa uko kita ni ukuvuga ngo icyo bashaka gukora ntikiba gifite ntikiba cyujuje ubuziranenge ntikiba ari nyacyo ariko rero kikagirwa uko kiri bitewe n'umusemburo. Vuga ngo amen. Hanyuma aravuga ngo mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Umusemburo w'abafarisayo umuntu ariko bisoma numva nanezerewe cyane. Umuntu azashobora kuza akakwegera akaguteramo agasemburo kake yamara akakubwira uko ashaka kandi akongoreye gusa akakubwira ngo agasemburo kake. Mwumve Yesu muri rurantse kakubwira ngo naka runaka ni mubi ukamusemburo ukamukubwira ukamubyimba ukagira naka mubi kandi kujya siko kuri ukuri ni uko nyirako ameze. Nimumvugira ngo amina. Ni ukuvuga ngo igihe cyose umukristo Pawulo yari kubahugura ababwira ngo atange imvuguro ku ikanisa abakristo bemeye n'abakristo batari abakristo nyakuri arababwira ngo mwirinde indyarya mwirinde ba bandi bazabazana umusemburo mu itorero bakababwira uko utari ko kurya aya makuru yose ni ikinyoma n'umusemburo ariko ukuri uraho kuri. Umve utegere ukuri ni ikinyoma ni ibintu bibiri bibana ariko mu majambo avunaguye ikinyoma kiza cyihuta ukuri kukaza buhoro bukera kuko ukuri ni ijambo rimwe ni yego ni oya kukaza bukebuka aho kugeza kukavuga ngo iyo watoki hano imbere si ukuri
kandi kuri koko imewe kinyoma ntitemye agasanga kinyoma yarashitse yabonye icica yamara gushika kinyoma zayamagenda kuko haje ibikwiye mwirinde umusemburo w'ibyarya yemba turi kumwe mwongihanganira nkaba kukomeza kuke zina ry'imana risingizwe ibyarya ariko noneho muri rwatsi ibyarya bofu ibyarya izi kubwira ngo turi kumwe komera yarenga ukantu hirya akanavuga ngo mushake ukuntu uyu mugoroba ataha umva ibyarya zaraje zibona icyicaro mu makanisa ibyarya zaraje zibona icyicaro mu kiyumba ibyarya zaraje ziba muri pastorale ibyarya zaraje ziba mu miryango mwirinde umusemburo w'ibyarya nimba hari ikintu gikomeye nibomba ibyarya Ya wagira ibibazo akaba ari iza mbere we yaje kugutabara izo ni ibyarya pole ariko ariwe afite mwirinde abakozi b'Imana abanyamasengesho mwebwe muri hagati mugomba mwebwe nimwe intermediye Kizere that siku ya wana ikifika uzosanga mure mugambi mwana
niyo mwebwe mutazi mutaza mwita ahagaze mu mugambi Yesu baba ukristo nokuri gusa kwagarara mu kuri mwirinde uburyanje kandi ugomba kwirira ijambo rimwe rikomeye kwirinda uburyanje ugashyira amajambo menshi aya yandi n'aya abantu bazabishyirira uhagarare kukuri yewe tuvugane tugambe runaka uzomubwire ngo ya n'iryo jambo gusa irindi ryo uzongera uzo ushatse ko muvugana uri umukristo yego ndi ndi umukristo ndahora ndiwe ubintu zose ndi umukristo transfere ugasanga wakitse umuhanda wirinde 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 cunga ulimi wako ulimi una baraka na pia una raha kwa maneno yako yote Amen.
Ubundi
hariho dutse dutandiko kitakire kubamo hari imigabane itanu mu kitakire kubamo andehoro yiyingitwa tubona umugabane wa mbere mu kitu aza akwire guturamo akawubamo apanga uwa Amerika apanga Australia apanga hano umugabane wa mbere w'umuntu wakishishwa umugabane wa mbere utuye kururimi Zamaboko Yegusoza La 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 Umukristo wakijijwe azamenye amagambo uvuga wone umugabane umukristo akwiriye guturamo niba hariho ikintu kigoye abantu kinanije itorero kikananiza n'imiryango n'ururimi niba warakijijwe genda umenye uwo mugabane uko ukuntu utuye wubaka ururimi rwawe rwose ni ibintu byubakitse imyaka n'imyaka mugabane wa kabiri umukristo azaturamo agaturamo aba ku mugabane witwa imbabazi zawe urukundo rwawe aba mu mbabazi imbabazi z'Imana soma Zaburi iravuga ngo mushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho ibihe byose niba uri umukristo utaramenya kubabarira uriho kugirirwa imbabazi n'abandi bose uno mugabane wa kabiri ni ukuri ntegere umugabane umukristo azayinjiramo akabamo ukaguhesha amahoro ukabana n'abandi neza ugaturana n'umuryango neza ugaturana n'itorero neza ugaturana n'abandi muturanye neza ni umugabane w'imbabazi yes ugatura mu mbabazi umuntu nakugirira nabi bibiliya iravuga ngo nakugirira nabi karindwi umubabare kangake ariko ari abantu mwakoroganye muri byuru muri kumwe Yes. Yeah. Nubwo ibabase. Nubwo badinane.
Sango mundu arajeje sizaje nani bitabo 100 Ariko uzureba mwene so ubahite Mana yangiriye neza Mana yangiriye neza Eh cyane Ndabisobanukira Nawe ni dukoga nani kugeza Zama mama kwa kibaba zikuzogeza tunuka Ye Umva yo makuru Umva yo makuru Ugizi misi waratandukanye Yeah, we need to come in, man.
Kiraguje, kiraguje, mężczyzna.